Nongeye kugusuhuza wowe aho uherereye hose nizera ko umeze neza ndetse nongera no kwibutsa gukora subscribe rwose, gusangiza abawe, gukora share, gukanda kuri like tukabona ko udukunda koko. Muri bwa buhamya bwa Angelo twise uko nabaye igitambo ntabizi, ubu buhamya butwoherereje kuri email yacu. Umukobwa ukiri muto waciye mu nzira zitoroshye mu mibereho ye, ndizera ko bizakubera isomo rikomeye kandi ry'ubuzima. Ndabasaba ko mwajya muha agaciro inzozi mwarose muzitekerezaho kandi mukazihuza n'ibyigeze kubabaho, kuko uyu nguyu ari undi mutimanama wa kabiri. Ntarambiranye rero, reka nkomeze n'agace ka gatatu, ariko tubanza kwibukiranya aho ubushize twasoreje agace ka kabiri. Ubushize twabonye Ange abyuka ari muri cya gicuku, aho hari umuntu usanzwe wazaga kumuhamagara inyuma y'idirishya ry'icyumba cye, akamuhamagara agasohoka, akamujyana ahantu twigeze kubona mu gace ka mbere ndetse n'aka kabiri gashize. Gusa kuri uyu munsi mukuru we bararanaga mu cyumba kimwe, ariwe Jessica yagerageje kumufata ngo adasohoka, ariko kubera imbaraga z'umwijima z'umurengera Ange yabaga afite byatumye amugusha hasi, niko kongera guhaguruka yongera kumufata, maze nibura kuri uyu munsi ashobora kumuzibira ntiyagenda. Reka rero mukomeze mwiyumvire kuko njye sinkunda kurambirana. Ikaze. Ange uwo mwanya numvise mbuze imbaraga zo gutera intambwe n'imwe, nuko nitura hasi nk'umuzigo. Kuva ubwo sinongera kumenya ibyambayeho, kuko naje kwisanga mukuru wanjye Jessica mbyutsa. Ubwo nanjye ndabyuka nicara ku gitanda mu gakanzu kanjye ko kurarana. Nuko mukuru wanjye Jessica arambwira ati, no mu gicuku ya mashitani yawe waje kugutwara, nuko nanone naguhamagara ntiwumve, ndetse nanagufata ukansunika nkitura hasi kuko wari ufite imbaraga nyinshi zidasanzwe, nuko nkagumya kuguhamagara ugeze aho witura hasi nk'umuzigo, maze ndaguterura nkuryamisha ku gitanda. Nyuma yo kumva ayo makuru njye naratangaye, gusa mu by'ukuri nanjye numvaga mbabara mu ngingo, ariko gusa nkibwira ko ari uko wenda nituye hasi nk'uko mukuru wanjye yabimbwiye. Nitegereje mukuru wanjye ndamubaza nti, ese nagushijwe n'iki? Nawe ati, nanjye simbizi murumuna wawe, ariko wituye hasi nk'umuzigo rwose nta rutangira. Ubwo nahagurutse ku gitanda nigira hanze, gisohoka nsanga masenge yicaye hanze ku rubaraza, ndamwegera ndamusuza, ariko aranyitegereza aranyihanganisha. Mu magambo ye yarambwiye ati, mwana wanjye hari ikintu nshaka ko dukora twembi. Namubajije icyo twakora, ati ndashaka ko hari imigenzo twakora, nanjye nti ese n'imigenzo ki? Yanyibwiriye ko yumvise mbwira mukuru wanjye ko nijoro mpamagarwa n'abantu batazwi, ko kandi muri icyo gicuku nituye hasi mbese nk'igiti batemye. Yarongeye arambwira ati, kubera ibyo niyo mpamvu tugomba kugira imigenzo dukora. Namubwiye ko ntasobanukiwe n'ibyo ambwiye, maze ambwira ko hatari buze gusobanukirwa n'ibyo, ahubwo itegure mu kanya turatangira. Naramwikirije gusa byo kumwikiza, nyamara ntazi umumaro w'ibyo ngibyo. Nasubiye mu nzu mbwira mukuru wanjye ibyo masenge yambwiye, niko kumbaza impamvu. Nabwiye Jessica nti, niba ari uko mu ijoro bingendekera mu buryo ntazi, simbizi. Jessica ati, none se nibyo byatuma hakorwa imigenzo nk'iyo? Ntibirasa nabyo ko ariko nabiketse. Mukuru wanjye yangira inama y'uko nasaba masenge kujyana na papa igihe tugiye muri uyu mugenzo. Mu by'ukuri ibi nari maze kubyumvikanaho na mushiki wanjye, maze icyifuzo cy'uko twajyana na data nkigeza kuri masenge. Nkimugezaho icyo cyifuzo, yarambajije ati, nibyo ushaka se? Ati, se mu mihango nk'iyo hajyayo abantu bangahe ahubwo? Namubwiye nti, nibura reka tujyane na mukuru wanjye Jessica niba udashaka ko tujyana na data. Masenge yarampakaniye ati, ndagusabye nkuraho ubuginga, uyu muhango urajyamo njye nawe twenyine, uwo mukuru wawe arasigara ntarinze urugo, sinshaka rwase rero kugendana n'abana mu muhanda. Masenge naramwitegereje gusa mbura icyo nakora, kuko ntashoboraga kumusuzugura cyangwa kugira ikindi neza ku itegeko rye. Mu ijoro ryo kuri uwo munsi nibwo masenge yamfashe akaboko dutangira urugendo, ambwira ko tugiye gukora wa mugenzo. Twaragiye tugenze nk'ibirometero 3 tugera ku rugo rurimo umukecuru n'umusaza. Aba baduhaye ikaze batwereka n'ibyicaro, maze batubwira ko aho ngaho ariho hakorerwa imigenzo. Abo twahasanze babajije masenge niba yazanye ihene y'igitambo, abasubiza ko ihene yayizanye. Ubwo njye nari ncecetse, nubwo ntigeze mbona iyo hene masenge yazanye. Ubu mwanya nahise mbona ihene irinjiye duhagarara imbere, maze ubwira abagwa amaraso yayo bayamena ku mutwe. Wa musaza yahise avuga ati, kuva uyu munsi uyu mwana ntazongera kwitwa Ange, ahubwo azajya yitwa Mukobwa. Amaze kuvuga ibi masenge na wa mukecuru bakomye amashyi, ndetse bavuza impundu bahita bananywesha amaraso ya hene, andi bayansiga umubiri wose. Ibyo birangiye na masenge dufata inzira turataha. Turi mu nzira dutana baje masenge nti,
na n'ubu sindamenya icyo biriya byankorewe bisobanuye. Nongera kumubaza nti ese biriya nibyo migenzo? Nawe ati nanjye ntinabonye igitambo cyabaye ihene. Aransubiza ati se wakubwiye ko haba umugenzo nta gitambo ninde? Ati ni itegeko ko igitambo cyose kigomba kujyana n'umugenzo. Gusa nta bibazo byinshi numvaga namubaza, dukomeza urugendo ku buryo twagendaga umuhanda wose uva mu Miduha turinda tugera mu rugo i Gikondo ntawe uvugishije undi. Twageze mu rugo bwije, gusa sinashoboye kujya ku meza kuko ahubwo nahise njya kwiryamira. Hari ubuhamya bugera nkumva nanjye ibyiza ari uko nabusubikira ahangaha. Reka nongere mbasezeranye kuko wakoze subscribe igice mbere kizakugeraho ubutaha kandi ukazaba uwa mbere mu kucyumva. Imana ibakomeze